Saba uburenganzira bwo kwinjira muri iyi nzu. None se mu nzu binjiramo uko babonye? Uzi unyitura hejuru nifitiye n'abashyitsi, reka nta n'isoni. Ariko reka nkubaze, kubera icyo ngenda Hari igihe waba uhura n'ibibazo byinshi. Dore rero ikintu ngiye kukubwira, uri kumva? Dore umuti ngiye kuguha, dore nguyu. Ntabwo ari ukwirirwa ngo njye gusoroma ibyatsi ngo n'ibiki biki. Ubu ngubu dore ikintu ugiye gukora. Umukobwa, dore ikintu ngiye kugusaba ni ibi ngibi bitatu byonyine. Mu gihe ubonye umukobwa, uri kumva, ukumva umeze nk'igihangange, ntumutinye, ntutinye kugira n'ijambo na rimwe umubwira, ukajya wumva uri igihangange, uri boro kuri we nyine, warabuze ubundi umeze nk'imari yabuze. Ako kanya ukumera nk'umuntu nyine uri igihangange, nta muntu n'umwe utinya. Gutyo niba ugira igihangange ukabatinyuka, ntugire umukobwa n'umwe utinya, bizaba bibaye. Ikindi cya kabiri, kumwemerera ibintu byose uzabikora, ukamubwira, yanakuvuga ati: "None se chéri, wazampaye inzu?" Ukavuga ati: "Inzu ni vuba vuba rwose, inzu zose ukamwemerera ibintu byose byose ko uzabimuha. Ibyo bintu nubikora n'amafaranga. Ikindi cya gatatu, uzajya umwemerera ko uzamutuza ahantu heza atigeze aba abona na rimwe, kandi ukamukoreshereza ubukwe bw'akataraboneka. Gusa ubu si bizabiba. Ntabwo ndi kukumva neza. Amafaranga yanjye nyaguhaye kuri aya None izo magambo. Izo ngingo wari uzizi? Impamvu nyine nari nkurangishije phone ye, nayihamagaye iranga, urumva? Kandi burya kubera nari nageze muri izi karitsiye, burya kubaza ni byiza, bitera kumenya. Ntabwo nari kugenda ntamubonye kuko mushaka. Ahubwo mbwira ni hehe, kandangire. Ni hano, usigira ngo ntiwahageze. Do, ni hano hepfo, reba kuri ino nzu iri ku muhanda neza. Hano niho mu rugo neza. Urumva ahantu hataha icyamamare, nta nubwo wayo. Ego sha, urakoze cyane. Turi kumwe, bébé. Imana iguhe umugisha wa. Wow. Bye, nta ribi, urahita uhagera. Aha turi kumwe. Mama Wini, nkugiriye impuhwe koko. Ugiye kumureba, yaba aruzi umuntu wirukira. Jya mu kazi ubu banatubuze. Ahubwo uraza kumvugisha. Ndakuvugisha mu kazi. Sawa, turi kumwe. Bose gute wanyita indaya? Innocent, nta gaciro wiha wowe n'umukozi wawe koko. Umukozi se si umuntu nk'abandi? Nayo mafaranga ntayo nguha. Ntayo uri bumve. Nutaya gahunda twari dufitanye zose leta nzangiza. Njye nimba ari izo Shaho tuza, wewe uzabubwira mu cyumweru kimwe, wowe uzabibona. Izo umuti se uzerekeje? Oya, we muti ubwo namaze kuwuguha humura. Kandi ushobora kuba untuburiye wa Ngiye mugabo. ngutuburira se? Tuza. Genda. Tuza. Unshakire umuti uwunzanire. We genda utangire hano naho urebe. 50,000 byanjye ntugira ngo ni imikino. Umva nkubwire, wowe genda ujye kuri bare, uri kumva, uri umukobwa mwiza, wumva wishimye, ukora ibyo bintu, wambare neza, ukora ibyo nakubwira, urebe ko utabikora nawe umuti wamaze kuwubona. Nimbikora se ariko amafaranga wowe uhita unatura hasi we. Amafaranga 50,000 urayumva? Uri ubujiji wowe, genda. 50,000 urayumva? Genda sha, ukore akazi ubona uzi ibintu uri. Genda ugire vuba. Amafaranga yanjye ntuyarye wa Ariko mugabo. sha, ubite ufite nyamara uracyafite ikibazo. Genda wowe ubikore urebe ko bidakora, ihute. Jya kuri bare. Uzi ko ndushije ubwenge. Karibu. Ni wewe mama Wini? Naho mama Wini. Komera komera, ni karibu. Amakuru se, Suzine? Amakuru yari meza, wese umeze ute? Nanjye ndashima Imana. Byiza cyane. Gusa twaraburanye pe. Sha, nanjye ntabwo ari njye. Ntaza ngo dutangire business, uri mu bihe bibazo? Reka nkubwire pe, muri iyi minsi nari mfite ibibazo kuva cya gihe twatandukana. Nahuye n'ibibazo, uburwayi, urabizi umugabo nkoze ubukwe vuba, umugabo nawe ararwara kandi urumva yari akeneye ko mwitaho, ariko ubu ndi kubitegura ndaje. Cyangwa na kari ahantu kagezemo shanga. None se mama Wini, ibyo nibyo byari bikuzanye kumbaza ko hari akantu kagiyemo? Kubikubaza se kugira ngo hari icyo bitwaye? Imitima irananiwe, ibibazo bibaye uruhuri. Uyu mugabo ameze neza ra, uziko mufite ntamufite ingendo za buri munsi, ngaho yagiye mu mahanga ngo kubwiriza, ese ubundi ubu ntamenya ari ibiki? Kanze muhamagare numve. Mama Wini, ndumva ibyo ngibyo ari ubuzima bwanjye bwite. Ntabwo nari nzi ko kubikubaza ari ikibazo pe, gusa cyari kinzanye hano kugira ngo twiganire kuri bizinesi, kuko mbona rwose uri aho utari. Mama Wini rero ntugire ikibazo, bizinesi ndahari, ntabwo nagukinishaga. Amafaranga arahari, ahubwo nyine ni uko nagiye mpura n'utwo tubazo twose, ariko nditeguye. Ke ntaribi nyine, ubwo ni ukuvuga ko muri iyi minsi ugomba kuza. Nzaza. Uzajya kubona ubone nguhamagaye nkubwire ati mama Wini muri kiriya cyumweru turakorana, cyangwa se ejo nzaza. Hoya uzabanza unteguze. Nzaguhamagara. Uzabanza unteguze, kenshi na kenshi mba nigiriye kurangura hanze, gusa urumva nutanteguza nyine ngo tubanze dufate turebe nyine aho bizagana, urumva byaba ari sawa. Numva ko nari nanakenewe, wagendaga ugasiga ufunze, ariko umwe azajya agenda undi aba ahari. Ni byiza cyane. Wabiteguye neza cyane. Ariko ntuzongere ku mu minsi 2 uzampamagare. Humura nzaguhamagara mbere y'uko nzaho iminsi 2. Nzaguhamagara mbanze nkubwire numve ko nahari utagiye. Nta kibazo rwose, urakoze, nicyo nagushakiraga, ubwo nyine naho ubutaha. Mwakoze kunsura. Okay, bye. Bye. Ishaje no kunyirebera. Hanze mpuguke. Hello? Yego. Wa?